Mawiriwe. Sma kutavuga kutansubiza ufite ikihe kibazo? Hane son. Muvuye he? Bowa, uvuye nishinze. Reba bowa, reba none ibyo wazanye. Reba amatwi, reba amazuru, hose ni imyenge. Yaratabaguye umubiri wose nakayunguruzo. Do, reba ubwo bono. Wagira ngo yabudubitse mu ijerekani y'ubuto. Muvuye he? Shinguka imbere washinze we. Mbe nyuma. Bowa. Karamema. Uzabikiguriki kugeza ryari? Uzamenya ubwenge byawe wagicucuwe. Ibyo Debora bivuyeho. Ibi byose ntabwo bikurura n'abakobwa. Ibi waciye mu byose ntabwo byazanywe n'abakobwa. Ibyo Debora bivuyeho none uzanye iriya nshinzi y'inshangingi. Uyu we noneho. Ibi byo no kubyakiriza amaboko abiri. Iri ni uzanye kunjomba. Bowa. Basi. Bakuroza amajipo mbimenye. Hari umuzimu wategetse uka mu nguti ngo menye ko ngutwara. Tore we. Ngo kirarire rega. Bera wakikora cyo. Wandi imbaraga ni papa kubita. Ndabura nakumbisha. Ariko Kanyesu, ufite ikihe kibazo? Ikibazo mfite Jose. Kanyesu twabaye inshuti, ni ukubera icyo uri kumisha. Ufite ikibazo wambwiye? Jose, ndagusaba ntuzongere kunyita Kanyesu. Ujye unyita Patrick. Nakiye kuzibagije ibijyanye n'umuryango wanjye. Yego ndabizi. Byo kumbwira ko witwa Patrick ndabizi, ariko wambwiye kutazana papa wawe byose ndabyibuka. Rero papa wanjye ndamuzi. Nasanze ari we Papa Boaz. Nawe se arabizi? Yego arabizi. Tumva se ari byiza kuki byakubabaje? Nabajwe n'ibyo namukoreye. Ntaramenya ko ari data. Ndetse ndukibaza nazanabimenya ikintu kizaba. Yamukoreye ibiki subwo? Jose, ntabwo ari ngombwa kubikubwira. Kanyesu, nako Patrick, ntabwo unyizera subwo wambwiye. Ntabwo nkwizera. Ariko rugweruka kuvugana na Dr. wa Kevin. Ego ejo twaravuganye namunyuzeho. Ariko still igisubizo ni cya kindi. No gushaka amafaranga Keva akajyanwa mu Buhinde kuvuzwa. Nta wundi buryo buhari. Ariko rugwe wibuka dufite ababyeyi. Ibintu byari byiza twishimye nta kibazo. Ariko ureba ibintu dusigaye twirirwamo. Fi mbabarira. Ntuzanye gutekereza ibyo bintu no munsi nawe. Ntacyo byakumarira. Uretse kwibabariza umutwe kitera isereri. Ntabwo kubitekereza byabura. Gusa ibyo tunabireke. Njye nta kintu kiba kimangayikishije usibye n'umwana Kevin. Humura. Keva azakira. Kevin uzakira sibyo? Tuzajya mu ndege, tujye mu Buhinde, bakuvurukire maze tuzabona imyaka myinshi kurusha sogokuru sibyo? Fi, mpereza iyo telefone yanjye si yanjye iri gusonera? Ninde uhamagaye? Reka ndabona ari nimero gusa. Ntabwo urashaka sanga ritesha umutwe nanone. Hala? Ngo? Kumfitiye akazi? Mbo? Okay, ndaje. Rugwengo ni ibiki? Umuntu ntazi aramamagaye ngo afitiye akazi. Ariko ndumva nta cyamuza kujya kumureba. Ahubwo mfasha nitegure. Gende mbarebe nta wamenya.
bite byiza ubwo ni byiza ni byiza nta kibazo mfite. Fabio wambwiye n'iki cyakubabaje ninde wakuvuze nabi Ntacyo. reka nkubwire sibyo ntuzabigira ikibazo muri runo rugo ujye ubimbwira sibyo ntabwo umwana mwiza nkawe akwiye kubabara. Yego. reka ngusaba akantu sibyo ntagira umuntu ukubangamira uwo ari we wese ujye uhita ubimbwira sibyo kuko uko ubibona ntari biryange rwose nta mpamvu yo kugira ngo ubabare kandi mpari. Nta kibazo nzajya mbabwira. sibyo tugerageza. Yego. Murakoze. Gisele habaye iki se? ndabafashe Bande? genda biboneye ndabafashe Bande nyine? ngenda biboneye ndabibone nyine boss papa Boaz ndamwiboneye nyine ari kumwe na Fabiola ndabiboneye ndabafashe. Papa Boaz na Fabiola bari mu bicyugo nyine bari barimo gutya nyine bagira uko kandi sharufuka amagambo yawe azagukora amagambo yawe noneho ngaho byange noneho nawe azaza ajya bigukora nyine yamwereka ukuntu yabigenzaga nyine natazabigukorera bose nyine ngewe nabiboneye reka amagambo yawe azagukora wa mungu uretse naramuka nawe aje akabigukorera nibwo uzabyumva naye nkuburiye nyine nkugira inama kugira ngo atazabigukorera none ufunze umutwe ngira amagambo menshi. Sawa guma mu bikoni byawe naza no hazagusaba mu gikoni ajya kubita no kuri ayo mabuno narangiza agarure mu mabere n'akazi kawe Udacunga umunwa wawe azagukora nzaba numva ahubwo. sawa okay Finawe Karame reka gerageza nayo mahirwe turebe sibyo Rugwe ugerageze rero ntutinde nduru urabona ko Keva bagukeneye bomara nawe nzatinda kare mpucuru Keve papa ntabwo azatinda sibyo nzakuzanira iki Amata. yonyine sinzakuzanira amata gusa nzakuzanira n'inka yose uzajya uyikaba sibyo ndagukunda mwana wanjye. Oh Keve Nangwe rero papa aragiye Bye. Gira daddy bye Sigara amahoro. Ego Baby Teddy Sheri urumva umerewe gute kuba uri kumwe nanjye Shamva ni iby'agaciro ndishimye cyane ntiwabyumva ukuntu nishimye. wow nimba wishimye rero ngame ikibizo si byo se jikwe dore kukurisha umubuse asundi wora buri kintu ushaka umuntu nk'uyu nguyu muryoshye man njye ntabwo ndagize igihe cyo gukundana gusa rimwe njenge nta kibazo nubwo yanze kunyibwira siko koko utamwibwiye Shasori nyine naje numva mfite ubwuzu shere wanjye ntabwo nzi ko muri kumwe mbabarire cyane nitwa Kete Fisto nabonye za gusoma mukaganira nimba atakitse ko turi kumwe sweet baby shana y'umukumbuye maze nagwa byumva sha nanjye cyane
Rugwe ni wowe? Imwe mu nyamagaye cyangwa nyarwanda? sheri waba uduhaye akanya gato tukaganira n'umuntu? Sweet, I love you. Yes. Agomba boa. Ntabwo wambabariye. Nibyo. Sinabuzwa n'iki kukubabarira. Akora iki kindi koko? Oya ni ukuri byiza ko warambabariye kuko nanjye rwose ntabwo nari nabigambiriye. Ni impanuka yabayeho. Sibyo? Ahubwo papa gushaka uburyo uzana uwo mwana akariranwa n'undi mwana nyine. Bowazi akamenya ko afite umuvandimwe nyine akabimenyera. Ongeraho utabwe akanamenyera na mama we mushya. Niwe mama Bowazi. Ariko se nka buriya usanze uwo mwana usanzwe umuzi wabyitwaramo gute? Muzi? Muzi ibyiza byarushaho kuba byiza nyine. Byiza. Reka nshaka ukuntu njya mu kazi. Sibyo? Siko maze iminsi ntagera. Kamagere ndebe ukuntu bimeze. Yego tugenda. Sinanugura ntegura n'icyayi. Shana kitegura. Gusa papa ikindi kintu nshaka kutuganira. Iki kise kandi? Njye ntabwo nshobora kurebera bariya abantu baduhemukiye. Igihe ntarihorera ntabwo nzatuza. Reka nkubwire iyo mission ndayiguhaye. Uzamera Paul. Yego. Ndayigushinze kabisa. Guys, ubundi muri bande? Kutumenya si cyo cy'ingenzi, ahubwo banza umenye tugufitiye iki. Hanarimwe nigeze nkora n'abantu tutaziranye, nabyo bungiye ngo murabizi. Rugwe wishaka kutugora amani. Amazina yanjye yaze gutundi, Usibye n'amazina yawe nibyo mwakoze byose turabizi mwica mama Rwema. None murashaka iki? Rugwe turashaka ko dukurira Rwema mu nzira ukamwica. Nibeshye, njye ntabwo ndumwica. Eva. Ariko ni gute uvuga ngo ntabwo uri umwicanyi? Tuzi ibyo mwakoze byose mwica mama Rwema. Ariko uzi ko ngo bishatse nabatanga kuri polisi man. Bro, aya niyo mahirwe wari ubonye yo kwikiza umwanzi. Ibaze ndamutse mbwiye Rwema ko ari mwebwe mwishe mama we. Ibaze icyo yabakorera. Bro, bitekerezo neza man. Wanyibeshyeho, njye ntabwo ndumwica. Uzatekereza kabiri. Fine. Guys, rugutanga angahe?